Aha, reka nongere mbasuhuze kandi nongere mbaramutse. Nshuti bakunzi bene Emihame Nshuti, ndabaramukije rubangukana bigurwa rutigimbwa, ubukombe butaregimba agati gaturi ku muriro kaka. Rutica umugambi wemeje guhiga nkesa ni igikanu cy'imfizi. Ubwo bana ari igihumbi babanje ko besonga imbere nindakwica ntakurashi. Ndakegera nkajya n'icono ry'ingoma mu byano kariyamira. Abasigaye bati uyu musore ni igikaka bati no kuduhabya. Ni inyamibwa bupfuna ugenda nijabo kwijanja banyita rudatinya mwene nta bwoba. Rugegana ingoma ndi umurongo wananiye abanzi. Ubwo bana ari igihumbi babanje ko bisonga imbere nindakwica ntakurashe ndakegera nkajya n'icono ry'ingabo mu byano. Nk'ubukombe bw'intare ndagashinyagurira. Mwari muraho ariko? Ndaje inyamibwa bufundu wingendanije abo kwijanja ndi rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma ndi umurongo wananiye abanzi. Narababwiye ngo kwa Emi Habinshuti tugira inshuti nyinshi cyane, iwacu turatarama koko turi bene umuco, turi bene gakondo. Ngira ngo mwamaze kubibona ko iruhande rwanjye ndi kumwe n'umusaza cyane, umusaza w'imvi z'uruyenzi, ndetse kandi kumuvuga mu mazina banza kwitsa cyane kuko muramubona ko ansumbije uruhanga. Hari abanyarwanda bajya bareba umuntu babona umusatsi umaze kumushira ku mutwe bati ruriya ni uruhara. Uruhara rugira udafite icyo yamariye igihugu. Aho mureke mbahugure, mbahanure ntabahutaza, bunganire mu ntekerezo mbabwire ngo uru barwita uruhare. Uru ni uruhare umuntu aba yaragize yubaka igihugu cye. Uru ni uruhare umuntu aba yaragize yiyubaka. Uru ni uruhare umuntu aba yaragize igihe cyose aba yaramazeho. Uruhara rugira udafite icyo yamaze. Rukando w'Imana, Muraho neza. ndagusuhuje cyane rubangukana bigurwa rutigimbwa ubukombe butari ingimbi. Muraho. Ndagati gaturi ku muriro kaka. Uba wanyumvise? Mba nakumvise. Wumvise ukuntu useruka neza? Rwose cyane. Wumvise ukuntu ntarama? Uri umutaramyi mwiza rwose, uteye ubwuzu. Yego. Yewe niho twari dukeneye ubundi kugira ngo turusheho gutarama dususuruke. Yego. Murakoze cyane. Ariko bene Emi Habinshuti waba wababonye? Mba nababonye. Ngira gutyo ubanza ubansuhurize Tarama. barakagira Imana. Mwese muraho. Bamwita Rukando w'Imana kuri YouTube, burya ni umucuranzi cyane ndetse ni umuhanzi. Ngira ngo muramubona ko ari kumwe ari n'igicurangisho cye. Ruka. Yego ndakumva. Mbere y'uko dutangira iki kiganiro, ndagira ngo ubanze ukubiteho umurya gakeya, utaranaririmba babanze bumva ubundi ukuntu ukiranuramo gakeya, tubyite gukiranura, ubundi uraza uducurangire mu kanya kahave. Uraje ukirigite iyi nanga maze kahave. Murimo murabyumva neza? Umva umusaza ukuntu acuranga, nta kantu mwumvisemo, ariko uyu murya koko umeze neza. Maze rero ugeze aho ngaho burya nanjye mba meze ngo nka rya tungo ryatuye aho rishaka. Reka mpite nguha umwanya ubanze uducurangire, ndumva nari ntangiye kuzamo neza, n'ubundi buriya nabo batangiye kuzamo neza. Ariko nanone kandi niba ari ubwa mbere ugeze kuri uno muyoboro wacu, banza ukore subscribe, ukore kuri like kugira ngo unadushyigikire kabyarawe. Ngaho ducurangire twizihire kagira Imana. Murakoze cyane nkuko Rubangukana bigwe abibabwiye. Yego. Amazina yanjye nitwa Rukando w'Imana. Yego. Akabyiniriro nkitwa Shirirungu. Twataramanye nta rungu wagira. Yego. Twataramye ntiwabumba umunwa. Yego. Rwose umva. Niyo mpamvu rero kanya nk'aka nifuje kuba nataramana namwe. Yego. Nifuje kubagenderera mw'uru rugo rwa Emi Habinshuti. Yego. Kugira ngo dutaramane. Kagira Imana. Murakoze cyane. Maze ego kamerama, yego. Ngira ngo gira gutya ngo ntago yarari kubibona neza. Murakabyara. Bajye babibona neza ukuntu ukiranura neza kagira Imana. Ati ni ibyo ngibyo. Umunsi umwe nariho nitemberera, nkikubona unyura umutima. Umunsi umwe nariho nitemberera, nkikubona unyura umutima. Ariko disi Ikimbabaza kuko nzangusanga wowe ukansiga, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera. Yitwa Rukaru w'Imana wo kabyara we. Have disi reka kunsiga, genda tujyane twiganirire. Have disi reka kunsiga, genda tujyane twiganirire. Ubwire akari ku mutima, akuzuye umutima ku munwa, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera. Kabaye. Igira hino wibwirire ijambo ryiza ry'urukundo, igira hino wibwirire ijambo ryiza ry'umutima, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera. Aha. Umva umurya w'inanga sha, iyo ni gitari. Iyo turi kumwe bentera umunezero, iyo turi kumwe umutima, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera, ndagukunda nuko utabyemera. Bene Emihame inshuti. Ye, Uzi ko nari nasinziriye? Ni ukuri? Cyangwa muze kongera musubize inyuma murebe ahubwo abari barangaye. Ahubwo urose ngo iki? Ngo nta gakondo nta nkomoko, uyu muco tugomba kuwusigasira mpaka ntuzacike ntuzacuye. Rubanguka ndabigwinge barabizi ubundi ngo ndi umwasi biyegeza mu gitaramo, uko byakagenda kose ngomba gushyigikira umuco nyarwanda wacu ukomeze kwanda, kwakagaza ndetse no kugaba amashami i Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ni ukuri rwose urose neza cyane. Luka, ndagira ngo wongere utwizihire, ariko mbere y'uko dukomeza kino kiganiro njye nanyuzwe cyane. Mbere na mbere burya umunyarwanda yaravuze ngo imfura idashima irashiha. Umunyarwanda yarabivuze. Reka ngushimire, uri umutaramyi mwiza. Ariko uyu munsi uko nakwitegereje, uko nakubonye, uri umusaza, urabona ko urimo uragenda ugana mu zabukuru, uri umutaramyi mwiza ubereye ingamba nziza cyane. Uyu munsi umuntu ugukurikiye imbonankubone ahangaha kwa Emmy Habinshuti, ugukurikiye kuri runo rubuga, yaba abasanzweho, yaba ndetse n'abashyashya bahageze uyu munsi, ndetse mbona no kubasaba gukora like no gukanda ku kazogera kugira ngo ibiganiro bya Emmy Habinshuti bijye bibageraho buri munsi. Tugira abatumirwa benshi bagiye batandukanye baturirimbira, ngira ngo mwaramubonye umusaza Menyagitari nde Kanyisobye di Julie Menyagitari, ego umusaza Julie Menyagitari ngira ngo mwaramubonye, ni umusaza mwiza cyane wigisha gucuranga. Mwaramubonye umusaza Padiri, mwaramubonye bitugu bya mukuru Emmy Habinshuti, umutaramyi mwiza. Uyu munsi turi kumwe na Luka Nduwimana. Burya Peter ntago nkirirwa muvuga cyane, uriya ni ikirangirire, iyo bamugezeho barabyibwira. Ni nko kujya muri Tanzania kuvuga ngo Diamond, cyangwa ni nko kuza mu Rwanda ukavuga ngo Meddy, ngo Bruce Melody, ngo Tiger The Ben. Abo ngabo ntago bajya bavugwa abo. Abo ngabo bari ibirangirire. Peter sinkimugarukaho cyane, urawe namaze gushyira ku ruhande kuko dufite abataramyi benshi benshi nimvira. Sara se ntibamuzi? Kuki ntamuvuze se ko duhorana aha ngaha? Ni benshi cyane rero. Ruka, ndagira ngo ugire impanuro utanga ku bakiri batoya, ku bariho babyiruka, yaba abo tunganyije uruhanga, yaba abo nsumbeje uruhanga, yaba abarunsumbije. Ese ni iyihe mpanuro waduha uyu munsi ku muco gakondo, umurage musekuru w'Abanyarwanda? Babwire. Ye, murakoze cyane. Ye, umurage naha abadukurikiye n'abana muri rusange, kugira ngo barusheho gusigasira umuco utazacika. Kurya agahugu katagira umuco karacika. Ubwo rero mwumvise uyu murya wanjye, uyu ni umurya wo kuva kera. Ni umurya wo kuva kera nkiri umwana mutoya. Rwose numvaga nifuza ko iyi njyana nyarwanda nayisigasira, uwo muco ntuzacike. Ariko singuce mu ijambo gakeya, unyemerere mbanze nanone aho ngaho wari ugeze uti uyu murya nawuhereye mu buto. Ubundi ni gakondo k'iwanyu, cyangwa ni ubumenyi buhahano? Ya, urakoze cyane. Iyi ni gakondo k'iwacu, iyi ni inkomoko ya sogokuru. Sogokuru yari umucuranzi. Iyi ni irage. Iri ni irage rwose. Ubwo rero nanjye nateye ikirenge mu cye, kandi ntekereza ko n'abazankomokaho nabo bazatera ikirenge mu cyanjye. Wenda uretse kuba sogokuru wawe yari umukirigitantanga, yaracurangaga gitari, hari undi muntu iwanyu waba ukora ibyo bintu uretse wowe, cyangwa ni weho waje uravuga uti reka mukorere mu ngata? Ni njye waje mukorere mu ngata. Wewe wenyine. Ubu uri umuzimu wa sogokuru wawe, niwo turi kubona. Uruka ni umuzimu wa sekuru we. Dore aho sekuru we yazukiye ntaha. Ubwo yarasize mbese. Umuterekere uko nguko ntacyo bitwaye. Ni inkomoko yawe, ni rwo rukiryi rwawe ukomokaho, nta kibazo, ni byiza. Niyo mpamvu bene Rubangukanabigwi mutazareka kumva ndimo mvuga ngo ndi Rubangukanabigwi wa Nsengimana wa Ruberandinda rwa Rwatambuga. Ibyo ni ibisokuru byanjye kandi niho nkomoka, sinzareka kubivuga. Nawe uzivuga aho ukomoka, uzabivuge n'amaraso yawe. Kagira Imana rero, Ruka, ndagira ngo wongere use n'ukubitamo umurya gakeya, n'uwari wakonja se n'ubyinamo gake, ariko wenda kuririmba ubyihorere, ukubitemo umurya tubyine nka kariya karembo barimo ducurangira. Wongere ukubite uriya murya, hari ukuntu wongera kumenya ngo tin tin, hari ukuntu bagiye bakubitamo. Tin, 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 Wanyuzwe? tin, tin, tin. Bongeye bakubite numve. Nta kintu mwumvise. Rukano w'Imana rero, burya ngo umwanzi w'igihe burya ngo ni amasaha, kandi urabizi iby'iwacu tuba dufite byinshi. Twatarama rigatahana ritigeze amakaraza, twatarama rigashirayo. Nyemerera turigobekere aha ngaha, tuzongere turigobotore ubutaha, kandi ndakuraritse rwose uzagaruka dutaramire. Kagira Imana, uri umutaramyi mwiza, ndagushimiye. Wari kumwe na Rubangukanabigwi rwa Rutigimbwa, bukombe butari ingimba, agatega turi ku muriro ukaka rutica umugambi yemeje guhiga nkese. Ariko nanone nari kumwe na Ruka Nduwimana, umutaramyi cyane. Mumufollowinge kuri YouTube ndetse no muri comment twamaze gupininga YouTube ye, mugende mumushyigikire. Murakagira Imana.